Luka 15:11 ku mugani w'umwana w'ikiraro. Kadusome aranditse ngo kandi arababwira ati hariho umuntu wari ufite abahungu babiri, umuherereza abwira se ati mu mugabane w'ibintu unkwiriye. Nuko agabanya amatungo ye. Iminsi mike ishize umuherereza ateranya ibintu bye byose aragenda ajya mu gihugu cya kure. Yayisha ibintu by'ubugoryi bwe. Abimaze byose inzara nyinshi itera muri icyo gihugu, atangira gukena. Aragenda hakwa ku muntu wo muri icyo gihugu, amwohereza mu gikingi cye kuragira ingurube. Yifuzaga guhazwa n'ibyo izo ngurube zaryaga, ariko ntihagira ubimuha. Nuko yisubiyemo aribwira ati abagaragu ba data ni benshi kandi bahazwa n'imitsima bakayisigaza, naho inzara insinze hano. Reka mpaguruke njye kwa data mubwire nti data, nacumuye ku yo mu ijuru no mu maso yawe, ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe, mpaka b'umugaragu wawe. Arahaguruka ajya kwa se. Agituruka kure, se aramubona, aramubabarira, arirukanka aramuhobera, aramusoma. Uwo mwana aramubwira ati data, nacumuye ku yo mu ijuru no mu maso yawe, ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe. Ariko se abwira abagaragu bati mwihute muzane vuba umwenda uruta iyindi muwumwambike. Mwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge. Muzane n'imikasa n'ikimasa kibyibushye mu kibage, turye twishime. Kuko uyu mwana wanjye yari yarapfuye none akaba azutse, yari yarazimiye none dore arabonetse. Nuko batangira kwishima. Ariko uwo mwana w'imfura yari ari mu murima. Amaze kuza ageze hafi y'urugo yumva abacuranga n'ababyinnyi. Ahamagara umugaragu aramubaza ati byabaye ibyo? Ahamagara umugaragu amubaza ibyabaye ibyo ari byo. Aramubwira ati murumuna wawe yaje, none so yamubagiye ikimasa kibyibushye, kuko amubonye ari muzima. Undi ararakara yanga kwinjira, nuko se arasohoka aramwinginga. Maze asubiza se ati maze imyaka myinshi ngukorera, ntabwo nanze itegeko ryawe. Ariko hari ubwo wigeze umpa n'agasekurume ngo nishimane n'inshuti zanjye. Maze uyu mwana wawe yaza, maze uyu mwana wawe yaza, wamaze ibyawe abisambanisha, akaba ari we ubagira ikimasa kibyibushye. Nawe aramubwira ati mwana wanjye, turabana iteka kandi ibyanjye byose ni ibyawe. Ariko kwishima no kunezerwa biradukwiriye rwose, kuko murumuna wawe uyu yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none dore arabonetse. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amina. Abadukurikiye, urumva hano dusomye ijambo ry'Imana, dusomye icyo Imana ivuga mu mugani waciwe na Yesu. Kandi urumva Yesu afite impamvu ari mabiciye. Tubonye umubyeyi abyara abana babiri b'abahungu. Umuhererezi ati nge rero ndebera ku byanjye ubimpereze. Aragenda araryoshya mu mvugo zo hanze aha, arishima rwose binejeje, yishimisha uko abyumva. Bya bintu byose birashira. Bimaze gushira, umwana ajya gushaka akazi muri icyo gihugu. Akazi yabonye nako kuragira ingurube, ngo akajya yifuza guhazwa n'iby'ingurube zirya, ariko ntihagire ubimuha. Aza kwisubiramo ati kwa data bararya, hari abagaragu bararya bagasigaza imitsima,
none uwagenda nkamubwira ngo sinari nkwiriye kwitwa umwana. Urumva ni ibintu birebire, ariko ni iki kirimo aha ngaha kuri uku gusubira inyuma. Mbese uyu mwana ntabwo yari yamaze gutakaza agakiza. Ubwana, aho yavuga ubwana, ntabwo yari yamaze kureka kuba umwana. Nicyo wahita uvuga dukurikije, kuko urumva hari ukuntu iri jambo barisomaga bari guhamagara abakizwa, yego, kandi natwe turabahamagara, ariko ndagira ngo duhe umucyo, dore rero tuganire ku gusubira inyuma n'ubu bwana uri kuvuga. Urakoze cyane Emilien. Buriya hari igihe mugani natwe ntitukikuremo twarikoreshaga turi kubwira abantu ko baguye, batakaje agakiza, bagiye kure. Ariko mu by'ukuri wibaza impamvu impeta yari iri hariya, wibaza impamvu ikimasa cyari hariya, wibaza impamvu umwenda mwiza wari uri hariya, nuko nyir'ubwite yari azi neza ko umwana wahari, kandi azi neza kazagaruka. Nicyo gishatse kuvuga ko Imana itanga agakiza niyo yonyine izi neza ko yari imufite mu biganza byayo. Niho dushatse guhuza, ariko tugumije muri kiriya kiganiro wibuke ko umwana yaragiye, se agumana n'indi fura ye, iramufasha rwose, irakora ngo nta tegeko, yaranamubwiye ngo nta tegeko na rimwe ryawe nigeze nganda. Uriya w'imfura yabonaga ari nk'amategeko yakoreragamo, ariko mu by'ukuri ntiyari n'amategeko, kuko umubyeyi yarasutse aramubwira ati koko ihangane, tugize amahirwe mw'umwana wawe araje. Umubyeyi we ntiyigeze abona ikibi ku mwana we. Urumva ari kwita ku kazi, undi wari kwita ku isano. Umubyeyi we ntiyabonye ikibi ku mwana, ariko umwana agira akantu we yaravuga ati kiriya kikoryi ni nacyo ntuze yavuze ati bashobora yaragiye abyarisha ubusambanyi, yabyarisha ubusambanyi. Ariko umubyeyi we umwana aje atora bya bintu by'agaciro, ntuzi n'igihe yagura impeta, buriya yari hari kuko umubyeyi we amenyera ikintu mu itangira no mu iherezo, yari azi ko umwana we azagaruka. Icyo kimenye. Hari abantu rero bazi ku isano itandukaniraho. Hari uwo twaganiriye kuri iryo jambo, namubaza ati se buri imfura yawe cyangwa undi mwana ni iki muri sari wawe yakwangiza? Ugahita uvuga ati isano iratandukanye. Niba jyewe ubwanjye ntagira icyo mpanisha umwana wanjye gikakaye gikomeye, cyangwa mubwiye ngo ndaguciye, cyangwa ntukiri umwana wanjye ntibinakunze, ese ubundi umuciye, ese ubundi muciye isano y'amaraso yabitandukanye, kuko bamupimye bazana ntabwo. Tutaraza kuri iyi sano, hari ibintu mbonye, hari ibintu uyu mwana yajyanye, package yari uruhago rwari rwuzuye ibintu akuye hehe mu rugo, kandi ibi bintu yarabyaye birashira, ajya gushaka akazi. Ibi bintu ubundi Bibiliya ivuga ko nta mahoro y'umunyabyaha, niko Imana ivuga. Kandi koko yaba ku bana, yaba bavutse ubwa kabiri, yaba n'abataravuka ubwa kabiri, nta mahoro y'umunyabyaha. Imana yarabivuze, ariko n'umutima wawe n'uwanjye tutagiye no mwiyobokamana n'umugabo wo guhamiririza ibyo. Urabona nk'umugabo cyangwa umugore bashakanye, umwe agaca inyuma y'undi, nubwo atabimenya, ibyo bintu ntabwo bishobora kumuha amahoro. Ni ukuvuga mu byaha nta mahoro abamo, uretse no mu rusengero, kubibwirirwa mu rusengero, no mu buzima busanzwe nta mahoro y'umunyabyaha. Ibi bintu rero twakwibaza, se uyu muntu wavutse ubwa kabiri, wamenye Kristo mu buryo bwiza nka bwa bundi mwavugaga mu kanya, ni ibiki atakaza? Hari umuririmbyi yararirimbye ngo amahoro Yesu aha abantu be. Ubundi hari ibintu tugabana iyo tumaze, Bibiliya iravuga ngo ubwo twatsindishirijwe ubu dufite amahoro ku Mana. Urumva gutsindishirizwa kuzana amahoro. Buriya ikintu cyitwa kuba umwana
ubwabyo ni ikintu gikomeye cyane, guhuza isano n'umuntu. Iyaba nibura abantu bavuga yuko batakaza agakiza, bakavuga yuko bavutse ubwa kabiri, bari bamenye icyo bavuze. Ariko ikibazo ni uko batanazi n'icyo bavuga, ahubwo nka bya bindi nyine wavugaga, bo bibwira yuko nyine iyo sano ari ibyo bintu bafite, ariko ikigaragaza yuko atari nta sano rwose barabihakana. Noneho kugira ngo uyu mwana rero, ubundi bwavugaga mu buryo bubiri, mu buryo bw'abanyamahanga n'uburyo bw'Abisiraheli. Urabyumva? Bavugaga Yesu yacaga nk'umugani mu buryo bw'abanyamahanga n'uburyo bw'Abisiraheli. Abisiraheli nibo bari barabaye ibirara, hanyuma nako abanyamahanga ni twebwe nitwe twarabaye ibirara. Hanyuma abari baragumye mu rugo ni Abisiraheli. Hanyuma uriya wirataga avuga ngo naragukoreye, urazi ko nta tegeko ryawe naganiriye. Ni nko uburyo bwo kugaruziriza iriya mihango yose, uburyo bwo gutanga ibitambo, uburyo bwo kugendera kuri aya mategeko cumi y'Imana, gusengera muri rusengero rwo kwa Salomo n'ibindi byose. Umunyamahanga wera nta nubwo yasunutsaga amazuru kuko ntiyari anabyemerewe. Urabyumva? Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo rega hari n'izindi ntama zikwiye kuza mu rugo. Hanyuma rero noneho iyo bigarutse mu buryo bwacu, uburyo umuntu ashobora kuba umwana w'ikirara, ni ukuvuga ngo akenshi ngewe mfite abana, umwana wanjye arakosa nkamukubita. Iyo mukubise mpindukira ajya kumuhoza. Kuki mpindukira njya kumuhoza ntamubwira ngo sohoka muhoza ugenda? Ariko ni ukuvuga ngo niyo mukubise nawe ntatumbuka yirukanka ajya hanze, ahubwo ajya mu cyumba akaririramo, akangira akangarukana kandi ruhande nanone. Urumva niyo agiye hanze hari ukuntu ashobora no kujya kwigunga, umucungira hafi icyo yakoze si cyiza. Wowe burya niyo wamwihorera, kuko ubu bizi ko nta wundi sari bugire hano. Noneho rero bamujyana kwa Kabuga, bamubaza imyirondoro. Nane nawe zo wiruka ukajya kumureba. Nagashobora kuvuga ngo ndo kwa Emiliye, kandi nawe bamaje ndabisoboka. Rero mu myirondoro urumva isano y'amaraso. Kuki Paulo yandika ngo nkuko abana bahuje umubiri n'amaraso? Urumva ni ikigereranya afashe kugira ngo hari mwe mudukurikiye mwumve isano y'amaraso. Urumva na Yesu yahuje amaraso. Urumva twavutse mu bise ngo azabona ibiturutse mu bise by'amaraso ye. Urumva n'ubundi twabyawe n'ari amaraso. Noneho rero uyu muntu ubundi ikintu cya mbere, reka mbabwize ukuri, ikintu cyitwa ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ikintu cya mbere bumara ubwoba. Icya kabiri buguha umunezero. Icya gatatu buhamanya nawe n'umutima wawe ko isano idashobora gutakara. Ni ukuvuga ngo ubundi icyo bita ubu ni amagambo abiri, ni urubanza n'imbabazi kimwe. Icya kabiri ni urukundo rushyizwe mu bikorwa. Reka mbisubiremo, ubuntu ni urubanza n'imbabazi. Ni ukuvuga ngo Adamu amaze gucumura yagiye mu rubanza, urabyumva, acirwa urubanza. Adamu wa kabiri ari we buntu, azana imbabazi zishima hejuru y'urubanza. Urabyumva? Noneho ubwo mbese abantu bihana ibyaha bakibona ibyaha ntibaracyari muri Satani, ntabwo barabo mu rubanza rw'ibyaha. reka nibabanza bagaragarizwa urubanza rw'ejo. Mbese ntabwo tuvuze ngo abantu nibakora ibyaha cyangwa babibaza, nta nubwo turi gushyigikira ibyaha, ahubwo twe turi kuvuga hejuru y'urubanza rw'ibyaha rwose. Ni ukuvuga iyo cyatura ibyaha urubanza rwabyo ruba rugihari. Mu yandi magambo, umuntu usaba ni utarahabwa. Urabyumva? Uwahawe akora. Ni ukuvuga ngo niba ryewe musezeranyije ko nzaguha iyi Bibiliya nkaza nkayiguha, ukazajya uhora unsaba Bibiliya kandi arayiguha. Ufite ikibazo n'usaba kandi yarahawe. Akira iby'Imana ishaka kuguha. Abantu icyo uzakora, akira imbabazi, ushime mu mbabazi, unyurwe nazo. Wabyumvise? Ni ukuvuga ngo imbabazi Imana yazitangiye muri Kristo Yesu. Akira imbabazi muri Kristo Yesu. Muri bwa buryo mwavu. Muri bwa buryo. Kwa kuntu yamuhanye. Arangije ati niba byashoboka. Ariko tubona ubushake bw'Imana bwo.
nta kintu kirengagiza. Hari umuririmbyi yaravuze n'umwanditsi ngo ni ukuri yaramushenjaguye. No muri Yesaya birimo Yesaya 33 yego uhasome Miliyeri kugira ngo ubyumve neza. Yesaya 53 yego Yesaya 5:3 kugira ngo mwumve neza ibintu turimo kuvuga, wumve urwari kuri wowe n'urwo wakatiwe urwari urubanza, wumve urwo wagombaga gukatirwa n'urwo yakatiwe, hanyuma wumve none ibiturutsemo icyo biguha, kandi abantu bakureho amagambo yoroheje. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Nicyo Yesu yabivuze neza muri Matayo 5:21 aravuga ngo nubwe mugenzi we wamupfapfa nawe akwiye gushyirwa Gehinomu. Wikwibwira yuko ibyo ngibyo waretse ari byo byagukijije urubanza rw'iteka, ahubwo no kuvuga ngo siki ibyo birahagije kujya muri Gehinomu. Birakomeye. Abadukurikiye murumva uburemere, aho abantu niba umuntu tuzayakomeza, none se tuzakomeza amategeko. Urumva hari ikintu nabaza abadukurikiye wenda bakiri muri iriya myizerere. Yego, ubundi iyo umuntu avuze ngo Imana imbabarire ABCD, koko wumva urubanza rw'ibyaha ruvuyeho? Uwo mwanya ushobora kumva ngo ntacyo umutima ugushinja, ariko iyo haje ka kinzana bavuga butumwa bo hanze abajya bagira ngo mbese none impanda ivuze abagenda urumva urubanza tayari mu mutima uhita rukubwira ngo ndacyahari. Nibyo rwose. Urumva iyo nzogera rero hari ikindi ndavuza ngira ngo mpamvu muri guseka nuko mwe mutakiba, ariko ndagira ngo tuze gusekana n'abadukurikiye. Emirere ko mubwira mpamvu duseka ikintu cyabitse umhise nibuka hari igihe utanavuga ngo nabyatuye, ahubwo hakaza ubikwatuza avuga ati ihane na kiriya, ihane na kiriya, kandi arara Satani ni wese wibibi. Ariko abantu ntibazi ko ari Satani icyo nashaka kubwira. Kandi umuririmbyi yarabivuze aravuga ngo Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebesha. Ndakumbira mu ijuru ndera umukiza wanjye wabimburiyeho byose. Ikibazo gihari, abantu ntibaramwibutsa. Satani yibutsa iby'Imana yakuye. Uretse ikintu gikomeye cyane, ikibazo si ibyo Satani akwibukije, ahubwo nabikwibutsa urareba. Rero noneho ikibazo gikomeye rero abo turimo kubwira kandi turimo kuganira, Satani yakwibukije kuko utari wagera ku musaraba ngo akwibukiriza muri wowe. None yakwibukirije muri wowe, dore icyo ukora rero, kuko nta handi ukwiye kureba, uhita wirebamo. Iyo wirebyemo rero nta kindi uhita ujya imbere y'Imana ngo Mana mbabarira, ni urutonde rwabyo. Urakumva? Kristo itimanuka ako kanya kuko umusaraba wo urawuhishwe n'umujinya. Ni ukuvuga ngo urabona yuko ibyo byaha biri bikurimbure. Noneho ukirukanka ujya gukira urubanza ubwira Imana ngo gira gute mbabarira. Reka nkubwire ikintu urimo gukora rero, uba urimo kubwira Yesu ngo garuka upfire n'ibi ngibi, kuko n'ibi ngibi dore ntabwo wagize ubipfira. Urumva? Dore ikintu Imana yahamije hano mu Baheburayo. Oya banza usome ya magambo yaje tuyasome, ariko ndagira ngo tuvire kuri iki. Turaje dusome ukuntu urwo rubanza rwakaswe, ariko umva indahiro Imana yashyizeho maze kuruka. Cyangwa reka tubanze dusoma ari banza yasome Yesaya 5:3 wari usomye. Yego, kuri 4 reka duhere kuri 4. Yego, haranditse ngo ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye, ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahitamishwa n'imibabaro. Urumva tukiri aha hari ukuntu abantu bajya kwigaburo bagatekereza Yesu nk'uwakubiswe n'Imana, kandi agahitamishwa n'ibyaha bye, agahitamishwa sibye, agahitamishwa n'imibabaro. Yumvize inyuguti, ariko ndagira ngo ubanze wumve izi nyuguti kuruta uko wumva umwuka urimo. Urumva turasomye ngo ni ukuri intimba zacu, ngo imibabaro yacu niyo yikora, ariko twebwe twamutekereje dute? Twebwe twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahitamishwa n'imibabaro. Urumva abantu batekereza n'ubundi Yesu. Niyo mpamvu kwigaba gusanga ngo yo bavuga Yesu wagize ngo yo amarira kaza bugubugu, ariko nibatekereza inyungu. Niba ntekereza inyungu mu rupfu rwa Yesu, nakabaye nitera hejuru, ntabwo nakabaye ndi
kurira ndizwa n'iki n'uyu muntu w'umutima woroheje n'uyu mugwaneza wapfuye komeze urumva abantu babona Yesu umugwaneza apfa noneho urwo rupfu apfuye rukabatera umubabaro ariko twebwe abavutse bwa kabiri tubwishimira urwo rupfu ni muri munezero mutubonana urumva tumubona mu bugingo buhoraho urumva neza tumubona mu bugingo buhoraho turi kumwe urumva nk'iri funguro ryera turiho hari ukuntu abantu bajya bagira imihango nyine urumva y'ifunguro kandi twasomye ngo kwa data hari iki hari y'imitsima kandi iyi mitsima niyo ituma dukumbura kwa data bantu mudukurikiye iri funguro ryera namwe mureba abagabo batanyoye urwagwa barimo bavugana uyu munezero ungana gutya ifunguro ryera rirutiri niriye we ntaryo wabona Yesu yaravuze ngo umuntu urya ntazongera gusora urumva kandi turi kurya iyi mitsima ndababwira ko nimwigarurira uyu mutsima cyane uko kugwa uko gusubira inyuma noneho uru rubanza niko rwakaswe nari ni aka kantu ko abantu batekereza Yesu urumva kari kaje imbere cyane kari gasumye noneho dore kuri uru rubanza rwakomeje rero ngo nyamara kuri 5 Yesaya 5:3 ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe urumva iyi nkuru nziza wowe ibyo uri kwihana Yesu ari ku musaraba ibyo bicumuro byawe by'urimo uvuga urwo rutonde nirwo yari arimo ahanirwa bwira uwo muntu uri kukurega umubwire ati ureba dore uwabicumitiwe dore icyo Imana yambazaga dore aho cyarangiye ngo yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu igihano kiduhesha amahoro nimwakira amahoro bene da nta handi muyakura murayakura ku wacumiswe rwose urumva aya mahoro turi kuvuga umuririmbyi yararirimbye ngo nutayata ntabwo wayakurwaho uyu mwana twavuze yatakaje aya mahoro kuko niwe wayikuyeho ariko kandi kuyanyoterwa kubona atayafite nicyo cyongera kumutera kugaruka kadukomeze ngo ariko ngo yararenganye ngo ariko yicisha bugufi ngo ntiyabumbura n'akanwa ke amera nk'umwana w'intama bajyana kubaga dore uko rero arangije yabigenje n'abadukurikiye mu byumve abaheburayo banza ukomeza aho hantu miriye turagira ngo urumva hari ukuntu abantu bacyatura n'ubwo ibi byabaye urumva iyi ni inkuru yabaye kandi y'ikimenywa na bose n'aba batura ibyaha barayizi iyi nkuru baranayisomera baryohera murayikunda cyane ariko dore wumve ntabwo turi kurwanya uko kwanga ubikora uzi ko uri kwanga ibyaha nyamara uri kubyibutsa uwarahiye ko nubwo atanze imbabazi atazongera kubyibuka yabikuye mu mitekerereze ye ni nako ashaka kumenya ni ukuvuga icyamuryaga ahantu yababaraga iyo Mana ibabazwa n'ibyaha by'abantu aho hantu yikuyemo uwo mubabaro itangaza iki mu baheburayo ibice 10 urumva hari ukuntu abantu babikora bigasa naho ari iby'ubwenge ibi bihimbano bahimba byo kwabihimbiye gukirana bagasa n'abicisha bugufi rwose nyamara ni ibihimbano umva uko yarahiye abaheburayo ibice 10 umurongo waho 20 kangahe wa 11 kaba ariko dosa n'abahera twihuta ngo kandi umutambyi wese ahagarara iminsi yose akora umurimo we atamba kenshi ibitambo bidahinduka bitabasha iteka kugira ubwo bikuraho ibyaha ahari mwagira ngo si ibitambo turacyari mu gihe cy'ibitambo kuko n'abantu bazi ko mu bintu Yesu yaje gukuraho hari yarababariye inuma n'intama ngo zari kuba ngo kuzikura hehe nubwo zari kororoka buri muntu akaba afitiye zikanoroka yari afite ububasha bwo kuzorumva ibi bintu wenda bagira ngo hari ibyo bihe byavuyeho ariko buriya niyo abantu barimo batura ibyaha bavuga ibyaha mu mazina baba bakora umurimo kenshi wo gutamba kandi uyu murimo nawo ntukura
gukuraho ntubasha kubikuraho ubwo ejo baragaruka bakora. ngaho reba mu mutima uba warihannye rimwe bikaba iby'iteka ryose, ahubwo kuko uhora uri umunyabyaha uba wongera gutamba ugahora wongera kuvuga ibyaha. ahubwo reka mbaze iki kintu kimwe cyoroshye, utaraba ari byo waretse n'ibyo ukora ibikomeye ni ibi. urumva byose ibyo yaretse oya uvuga yuko wakijijwe ibyaha ari byo waretse, abcd, ubusambanyi, ubujura, kunywa inzoga n'ibindi byose. muvandi ari byo waretse, ibyo n'ibyo ubibonamo uhora watura buri munsi, ibikomeye ni ibi. musubirize yaretse ibyaha bikomeye nko gusambana, kwiba, kuroga, ariko asigarana iby'inyongobezabugingo. urumva nyine hari igihe batwita dutoya, ariko niba tuyongobeza ubugingo, nyine ubugingo buyongobera, kandi koko reka buyongobere n'ubugingo gusa nawe nta kiburimo. ubu bugingo buyongobezwa na turiya tuntu duto kandi wararetse ibinini, nta bukirimo, nta bugingo burimo. nk'ugupfa nyine ubugingo bukora icyaha nibwo umuze, ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa, kandi twe turi kuvuga ubugingo budakora icyaha, butamenye n'icyaha, butanakimenye, bwatangiwe ahubwo bwa bundi buyongobeje. urumva bwarayongobeje. rero nuko gutamba kuvuzwe hano mu Baheburayo 11 ngo umutambyi wese ahagarara, cyari muri kiriya gihe cy'ubutambyi. noneho muri iki gihe bashyizeho Satani yakereye igihangano cyo kuvuga ibyaha. kiriya gihe ntabwo bavugaga ibyaha, nanone wanatinyuka no kuvuga ayo magambo. dore Bibiliya ngiyo uzayisome nta muntu. uribuka Sawuli? Sawuli yigeze, Imana yamutumye kurimbura Abamaleki ngo akureho urwibutso abamareho mu isi. Sawuli arangije amenyeshejwe icyaha cye, yatuye neza ati arabivuga rwose neza. Imana ati ngo nishimira ibyo bitambi, ibyo bintu wakoze kuruta umuntu unyumviye. ni ukuvuga gushaka kw'Imana twabonye ko ariko kweza, kandi twabonye ko iby'Imana yashatse yabishoresheje ukuboko kwayo ubwo yatangaga Kristo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha kandi cy'iteka. iki gihangano rero cyo kuvuga ibyaha byayo, Satani yafashe inyuguti Yakobo ahumekewemo n'umwuka w'Imana yanditse, avuga ijambo ry'Imana ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane. nyamara uwo ari kubibwira hano inyuma gatoya yarahiye agira ati ku murongo ngira ngo wa 15 ngo kandi n'umwuka wera niwe mugabo wo kuduhamiririza ibyo amaze kuvuga ati. urumva iby'umwuka hamwe, uwo ni umwuka. Ngiri niryo sezerano nzasezerana nabo hanyuma y'iyo minsi, niko Uwiteka avuga, nzashyira amategeko yanjye mu mitima yabo kandi mu bwenge bwabo niho nzayandika. ngo arongera ati, urumva ikintu umwuka yongeye, hari icyo avuze ariko umva icyo yongeye. iki yongeye kuvuga nicyo ngira ngo witeho, wowe watura ibyaha ubisubiramo. ngo ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi. ngo noneho rero ubwo ibyo babibabariwe ntihakiriho kongera gutamba ibitambo by'ibyaha. niba warababariwe ibyaha ukaba uri gusaba imbabazi z'ibyaha, ni ibihe wababariwe, ni ibihe usigarana? mwene dareka mubwize ukuri rero, ibyo bintu uvuga ngo umwuka wera yibutsa ibyaha, uwo si umwuka w'Imana, ni Satani. ahubwo umwuka wera yibutsa iki? umwuka wera yemeje icyaha, abantu barapfa, bamaze gupfa barazuka. uyu ni wo mwuka arimo guhamya ibyaha byabo n'ubugome bwabo, ntabwo Imana ikibyibuka. wowe urimo kubyibuka rero, reka nkubwize ukuri nongere mbivuge, uwo si umwuka wera, uwo ni Satani. icyo umwuka wera yibutsa, umwuka wera ni iby'Imana yaduhereye muri Kristo, ari byo rukundo ruhoraho. bivuga ko tutahawe umwuka w'ubwoba, ahubwo twahawe umwuka utumenyesha iby'Imana yaduhereye, udutakisha ati abadata. urumva rero abibuka ibyaha, twabonye ko uwapfuye aba atakibuka ibyiza bye n'ibibi bye, ntaba akinakora ibyiza, ntaba agikora ibibi. rero mwiyumvemo urwo rupfu. ahasanga harimo umutego Satani ajya atega, ariko Satani ajya atega. havuga ngo soma 26
kuri 20 ngo niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri tegura uwo mutego ntihaba hasigaye igitambo cy'ibyaha. urumva se mutega amatwi mwumva icyaha icyo ari cyo. ibyaha nkana wumva ibyo urimo gukora, soma neza. niba dukora ibyaha nkana utega amatwi neza ibyo byaha nkana tumaze kumenya ukuri ntihaba hasigaye igitambo cy'ibyaha keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka no gutegereza umuriro w'inkazi uzarya abanzi b'Imana. yego uwasuzuguye amategeko ya Mose ko atababarirwaga ahubwo bakamwica abagabo 2 cyangwa 3 bamushinja nkaswe ukandagiye umwana w'Imana agakerensa amaraso y'isezerano yamweresheje agahemura umwuka utanga ubuntu. none se mwene da umva icyo umwuka akomeza guhamya. abagabo 2 cyangwa 3 iyo bashinjaga umuntu ku mategeko ya Mose katababarirwaga nkanswe ukerenceje amaraso y'isezerano yamweresheje. urumva aya maraso ngo ukora ibyaha Imana yatangivuga ngo dufashije abantu nanone mu bundi buryo. urumva ukuri ni ukumenya aya maraso twejeshejwe. rero niba gukora ibyaha nkana n'iki ni ukwirengagiza uku kuri. kwirengagiza aya maraso ariko kuvuzwe kuyakandagira. urumva twe turi kuvuga icyo amaraso yakoze. kwirengagiza iki niko kumenya ukuri ugahemura uyu mwuka utanga ubuntu ugakerensa aya maraso wejeshejwe ahubwo ukajya kwiheresha amagambo. ni nako kugwa. nguko kujya bita kugwa rero muri bwa buryo bwa mbere naho tusa n'abagana ku musozo ducumbitse. kugwa k'ubu buryo bwa kabiri ni uburyo umuntu atigaburira ijambo ry'Imana akagenda atakaza byawe. twabonye ko nta mahoro y'umunyabyaha kandi Pawulo yaranditse ngo iyo turi iwacu mu mubiri tuba turi kure y'Imana. urumva ntabwo tuba twatakaye isano dufitanye n'Imana mu maraso ya Kristo, ahubwo twabonye ko nk'uko uyu mwana yagiye akagira ingeso. buriya umwizera wasubiye inyuma ashobora kutagira ingeso yatandukaniraho n'abandi. ashobora kuba umujura nk'abandi, akiba nk'abandi, agakora ibintu byose nk'abandi, ari byo kugereranwa n'izi ngurube. gusa ikintu kimwe atagira, ntajya yihakana aya maraso yamwejesheje, ntajya yihakana umwami wamubambika. niyo mpamvu yavugaga ngo kwa data. urumva ko ari si iwabo, niyo mpamvu ari kuhabarira inkuru z'iwabo. urumva ni nk'ababandi ngo twicaraga ku migezi y'i Babuloni tukarira twibutse iwacu. icyabajyanye i Babuloni ni igiki? urumva ikikujyanye i Babuloni ni ukujya kwisanisha muri Babuloni. reka twongere dusoreze aha tubabwira ngo nimuve muri Babuloni mudakoze ku bihumanya. muzirikane kandi mubwirane aya magambo umwami wacu yatubwiye ati ubwo mababariye kugiye kwa data ntakiriho kongera gutanga ibitambo by'ibyaha. rero bavandimwe, mu ijambo rimwe ducumbikira aha, ndagira ngo mbabwire ko ubutaha tuzagaruka tuvuga noneho iyo umwana w'Imana wabyawe n'Imana mu buryo busanzwe mu buzima tubanaho, iyo yagaragaweho n'ikibi bigenda gute? ese ni igiki kimukura muri izo ntege nkeya yagiyemo? niho tuzagaruka ducumbukurire kino kiganiro. nubwo ibice ni byinshi, tuzakomeza tubivugeho kugira ngo amatsiko yose n'ibibazo byinshi ahuri ushobora kuba wibajije ibibazo byinshi bishire. rero tuzagaruka tugisubukure twibaza ngo iyo uwabyawe n'Imana wavutse ubwa kabiri, mwebwe mumubona ku bantu, ku Mana aho yararahiye ko itazabyibuha, kuba mubona ashobora kugira amafuti nk'abandi, nk'uko Pawulo yavuze ngo mbese turabaruta oya da. aho ngaho rero niho tuzacumbukurira, ariko mu ijambo rimwe. buri muntu mu ijambo rimwe yagiye abwira abadukurikiye umunsi dusoreza aha ngaha. nababwira ngo bare buriya muririmbyi waririmbye aravuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti abayirebye bose
abarembejwe bakayireba. Niko umwana w'Imana yamanitswe yego kugira ngo natwe abarembye tumurebe, kandi nta wundi uduhaza. Undi murindi yararembye ngo none ni Yesu maza wenyine, nta rindi zina nemera. Nta kindi ukwiye kwirukiraho, si kuri pasiteri, si kuri mugenzi wawe, si kuri wa muhanuzi wakurondoye, ahubwo nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti, nurembwa uba ari ureba wenyine, kuko ari we wenyine utanga amahoro y'uwari warabaye ikirara. Murakoze cyane. Murakoze. Icyo navuga, ubutumwa bwiza n'imbaraga y'Imana kandi batura umutima w'umunyabyaha. Ikintu cya mbere cyo ushobora kuba wararongotanye igihe kirekire, ariko icyo Imana ishaka ni uko wongera kwiyunga nayo binyuze mu kwizera, ukakira ibyo Imana yaguhohereye muri Kristo Yesu. Nta handi bizaca rero, ni mu kubyizera ukabyakira umutima wawe ukaba amahoro, kandi nta kindi kigukuza uretse kubana na bene so bahishurirwa ijambo ry'Imana, kuko nta bundi buryo, nta n'iyindi nzira Imana yashyizeho uretse gukurira mu kuri no mu mwuka. Yesu abaha umugisha. Amen, amen. Yego, Imana ibaha umugisha. Bari badukurikiye, abagize ibibazo turongera kubibutsa kujya muri komenti mukabaza, abafite inyunganizi mukunganira. Yego, turabyemera cyane ku muntu ugeze kuri channel igihe cy'ubuntu bwa mbere, usige ukoze subscribe, ukore share ku magurupe ubamo no ku bantu ufiteho kontakte zabo, ubasangize ijambo ry'Imana, uzaba nawe ukoze umurimo w'Imana. Imana rero bahereza umugisha. Ubutumwa bwiza nakagaruka. Bye.